Congratulations. Arega bureka utantwika man, bureka utantwika, bureka utantwika. Wabibonye? Yewe, nakwiyoreye ngo banze mwiyore ndebe ukurikire. Yihi. Wabibonye? Wumva wituritse igihe, reka utanduza inzu, uranduza, yes. Uko dukora. Tukatane Captain Regis, nawe warakoze kuri content zose twakoranye uko zingana, zifite aho zavanye channel yanjye n'aho zazigejeje. Merci kuri content wemeye tugakorana, Imana iguhe umugisha. Uri kubyumva? Noneho rero urimo umukozi, kandi si ibyo kuba urimo umukozi, urimo na byose kuri njyewe. Iki chéri aga, merci beaucoup kumfasha, Imana isubize aho wakuye. Hano dukatanye na Bunduki wafunguye YouTube channel. Bunduki, thank you. Bwa kabiri ndakatana na Devu, video ya mbere niyo twayikoranye, na video ya niya gatatu. Aha ubundi ndakatana na Soti Official wakameye akazana content akagira ute. Ubundi ndakatana na Mitsutsu wambaye ibikoresho, uri kumva? Kiramani. Nawe ugura akazi kwa. Akase Babu Rugemana, Irene Murindahabi Ishizera. Guys, ndizera ko mumeze neza. Ni Aga Promoter. Uyu munsi rero nje, noneho nje mu biboro bijyanye no gutungurana. Ari maze iminsi ari gukora utuntu nyine dutunguranye twa hato na hato. None gahunda rero ihari ukuntu imeze: Miki yujuje subscribers 100,000, biraba sinagira icyo mbivugaho, ndamweretse ajya kubizana, sinajya n'ikintu na kimwe nyine sinamwerekana react n'imwe muri ibyo bintu. Ariko ndamubona ati reka nzahine nzane agakeke mucunge. Ubu ngubu nibwo akibyuka, ndashaka kugenda nkamuhamagara akaza, yamara kuza nkamuturuka inyuma, ngiye noneho nkahita mutungura. Ariko tutarajya mu bintu byinshi, mbibutsa ko ushaka kwambara neza ngo use neza ni muri Number One Peter Style hano i Nyamirambo, hafi n'umusigiti wa Natracom. Ubundi warangiza ukambara neza, ubundi ukaberwa. Gahunda rero ihari niyo ngiyo. Reka tugende cyo gutungura uyu muntu, turebe wagwane, tumenye ibyo ari byo. Ngiye kubanza muhamagare ari hejuru, amanuke aze hasi kugira ngo mbone uburyo njye ndibuze kumutunga, kuko nabanje kumuhamagara ntabwo byakunda kuko ari hejuru, kandi hejuru najya kumugeraho n'undi yamaze kumbona. Gahunda ubwo rero niyo ngiyo, tugendane. Niba nawe wishimiye ko Miki yujuje 100,000, andika muri comment, andika nko "congratulation", nyine umwereke ko nawe ubyishimiye. So gahunda rero niyo ngiyo. Kuri kamera ndi kumwe na Protogene. Ubwo tube in touch kugira ngo dukore ibintu bya danger. Baby, baby aracyari hejuru, aracyari hejuru. Gahunda ihari, reka mbanze mureke amanuke, nze kuza kumuturuka inyuma, nibyo byiza. Baby, Mana yanjye. Waje nkakubwira. Umva, ngiye kumujijisha guys, ariko ubu twikorera utuntu twacu. Oh. Nari ndi mu kiganiro iranga, ndashaka kubaza ibintu ushaka utasubira mu cyumba, sinkushaka ahangaha. Ntabwo urazi iki mwana? Yewe, ni biri mu kiganiro. Icara ahangaha nkubwire. Uwoze mu maso se cyangwa nguzanye kuri kamera utoza mu maso? Nese undi koga mu maso kwanjye hari icyo bibatwa ntuza hari icyo? Ngiye kubaza ikibazo cya mbere, kinsubize. Enda na mikoro yifatire mu kiganza, usubize ikibazo ngiye kukubaza. Ujya kubyara, inda yarakuriye? Ariko shari ku mana yanjye. Ariko ibibazo byanjye wibita amazi, wibica amazi ibibazo Ujya byanjye. kubyara inda Usubize. yarandiye. Ndetse hari umuntu ujya kubyara inda itamuriye, kereka bamubazi. Inda yarandiye cyane. Yarakuriye. Yego. None se wumva wakongera ukabyara kandi inda yarakuriye? Iwayi ntabyara se? Ndetse kankubaze, naka ijambo ntigiye kugaragara irya hano. Ibintu byose bitubabaza niko tubireka tukabivamo. Kuki tujya mu nkundo zikatubaza kandi tukazisubiramo tuzi ko tuzatubabaje? Rero nibyo rero njye magana Protogene, umukobwa akubyariye ni ngombwa mubane? Si ngombwa, si n'itegeko. Ngenzi si uko yaba yabyaye. Kuko ushaka kuvuga ngo ko umukobwa amuteye inda mubane, wenda ubwo se wayimuteye ku bw'impanuka, ubwo Reka nzane amazi yo kunywa. Protogene, mumbwire ibyo bintu noneho mva nkubwire. Ngo sinzibagirwe igihe nakizwaga, ubwo Yesu yinjira shabantari. Noneho imyiryo afite. Batara afite uwe mwigeze. Ab'igisenyi duhurire ngari. Congratulations. Arega bureka utantwika man, bureka utantwika, bureka utantwika. Wabibonye? Yewe, nakwiyoreye ngo banze mwiyore ndebe ukurikire. Yihi. Wabibonye? Wumva wituritse igihe rero utanduza inzu, uranduza, yes. Uko dukora. Agawe, reba ukuntu wanduje inzu bamaze gukoropa. Bande bamaze gukoropa? Sha, none wikongera kumenya. Reka mbigushyire n'amanda. Bebe, winshyira mu mabere wamuri. Uzi wareka kugira. Reka mbigushyire mushaka, congratulations. Aze winshyira mu mani we, uyarekera mani, rekera shawe. Reba ahantu hose uri kunshyira. Bureka mpaguruke bimveho. Ah, uretse gumaho, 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 wakabonye? Ah, narakwihoreye. Abasabu 100 shawe, love you, nanjye ndagukunda chéri wanjye. Wabibonye? Thank you. Banakoreye urijojota ngo nta kintu ngo wamaye, ndakwihorera. Aha maze kunyihorera. Abana nabipanze, umunsi nzaba mari neza, meze neza, wabibonye? Merci. Okay, ngambwira impamvu watekereje kumpa akakeke. Uriya urimo umukozi akata umugabo wo mu rugo. Nabo ni abantu. Nyine nawe nyine ni abantu, ariko ni umukozi. Ego. Njyewe mu nzozi zanjye. Champagne iri? Icyo nibagiwe. Imaga fanta basi mbemo. Bantu nacyo nikuzanira. Banza ukanzanira ubone Nyine kumbwira. banza, Mfite banza, inyota. banza. Cyangwa umpe amazi, mfite inyota. Aya magambo nudatumye yakubwira. Chéri, mfite inyota. Kuko ushobora kuza Sha, ibintu kuyabona. wanshyizemo biri kumva. Yesu we, uzijya gufungura kuri kamera. Nakubana. Yesu, byuzuye inyuma. Uzi ko bari kukubona muri kamera se? Uzi ko bari kukubona? Kandi ndi kureba hano inyuma. Yesu we, nuko uteye. Banza nyine wumve ibyo ndi kukubwira. Nuko nteye nese bagiye kwinjiramo ibintu birimo birandya mu mugongo, njyewe ndarinda njya kwi Twaba twishima muri congratulation. Mba nkubwire nyine, nyegeze telefone yanjye uyishyira. Ngo kata keke turye. Mba nyine nkubwire, banza mwumve amagambo ushaka kubwira, cyangwa nuza kuyibwira oya, uze kuyibwira. Okay, twagiye, ngambwira. Kera nifuzaga gutunga umukobwa, umugore w'umukozi, cyangwa kubana n'umuntu atari wa wundi wateretse inzara, imisatsi yasokoje, akumva ibyo birahagije. Ariko ikintu muri karite mukundira, uri mu bantu niyo waba urwaye usambira mu kazi. Uri kubyumva? Noneho rero urimo umukozi, kandi si ibyo kuba urimo umukozi, urimo na byose kuri njyewe. Urumva rero, njya gukoresha ino keke ngiye kuyita umuntu, ndamubwira ngo uze kwandika ngo "Congratulation Miki". Nanze no kwishyira bazanye nawe akantu nanze gushaka ahantu nigobeka, nanze kugira ahantu nigobeka, na sub zawe nzishyira. 100,000. Uri kubibona? Nanjye niyandikiraho "We love you". Yes. Rero mba mbwiye ko gahunda zimeze, usibye kuba ngukunda ndanakubaha, usibye kuba nkubaha nubaha n'ibyo ukora. Ubundi bavuga ngo iyo ugiye urya sazi ngo ushaka kuzirya ziri mbisi. Ubwo bashatse kuvuga iki? Bashatse kuvuga Ugiye mu mabyi. icyerekezo cyose ugiyemo ubona, kandi ntago nasanga ukora bino bintu ngo ngenge kujye kubikubuza, kandi ibyo bintu bigutunze ariyo twanamenye no kora. Rero njyewe nishimira iterambere ryawe ugeraho umunsi ku munsi, kandi nkakubwira ngo komeza ushyiremo imbaraga, ejo ni heza kurenza uyu munsi. Uri kubyumva? Hari abacantege, urumva, hari abaguca intege umunsi ku munsi, hari abicara mu gitondo bakavuga, nkabona bimwe na bimwe bigutushije, ibindi ukabona nkabona nta n'icyo binakubwiye, urumva, ariko ugakomeza ugahatiriza ibintu paka ugapushinga paka bigiye. Uri kubyumva? Ubundi ino keke nari nzi ko ndi buyikuzanire kuri set cyo muri gukorera filime nshyashya. Uri kubyumva? Noneho biza kurangira bampamagaye ngiye. Keke ubu imaze iminsi ngaho yarakozwe. Uri kubyumva? Rero uyu munsi nibwo mbonye nyine bwo byo kubikora, kuko niwo munsi twiriwe mu rugo kandi nagombaga kubikoreraho. Banajyanze nditoratoza mbura uko mbigenda, navuga ati nimbizamuka nkabitana mu cyumba hejuru, sinshaka kucyanduza icyumba cyanjye. Buriya nari kubikorera mu cyumba, ariko navuga ati naba ngiye kucyanduza. Ubwo ndavuga ngo muri salo, kuko ni nyabagendwa, agasuku barakakora. Nuko rero congratulation. Amagambo yaraye. Gusa ntabwo ari ngombwa gusa uzongera kubona keke yanjye ari uko ugiye wabyaye. Ntabwo nzavuka. Eh? Ntabwo nzavuka. Kuvuka kwawe ntabwo mbyitayeho. Nitaye ku gihe. Ubu mbona ubyaye, urumva, wiseka we. Oh, barayagiye. Nubyara nibwo uzongera kubona agakeke kaje. Ubwo nyine mbiguteguje imbere y'abantu hakiri kare. Ibyo kuvuka nanjye nimvuka ntuzayinzane, nta kibazo. Eh, kandi karayizanye. Ah, njye sinari, ntabwo sinayibonye, gacyari kimwe kimwe. Nanjye reka nkubwire rero, merci, ndishimye, amarira yanze kuza, ndire byanze, ariko urakoze cyane kuntekerezaho, uri kumva, kumpa kano gakeke, umbwira félicitations, ni iby'agaciro gakomeye. Ntabwo nari nzi ko umunsi umwe Miki izagira 100,000 by'abasabu. Ni ibintu by'agaciro kuri njye, kubera ko abantu 100,000 ntabwo ndahura nabo. Noneho mva nkubwire, bazi ko nta nayikora. Iki? Myiza. Iki? Isiriva yawe. Eh, ntago ndagira. Mukobwa jana sha. Mukobwa ja, mama wanjye niko amamagara, mukobwa ja. Eh, mana yanjye, wari uzi ko mama wanjye asigaye amamagara Mikisi, Miki TV Show? Uretse. Miki TV Show. Kandi koko nibwo uyikozeho. Ntabwo nayikoze, ntabwo nari kuyikoraho. Eh, udafite ikintu nta kintu udafite kugira. ikintu kiyiherekeza. Eh, akariya keke ko kayerekeje yagikorewe. Wow, rero nanjye wakoze, nanjye nifuzaga umuntu nanjye kwiyanduza, nanjye nifuzaga umuntu mu buzima bwanjye unshyigikira buri munsi ngira imishinga yanjye. Ubu se wabanje ugaceceka ukanyumva, wikijagaraza, icara hamwe nkubwire. Ndicaye. Nanjye nifuzaga umuntu mu buzima bwanjye mbwira imishinga Kama mwashyize aha. Eh, mbwira imishinga yanjye. Se wanyegereye baby, nawe uri gukubagana kandi ibyo bintu birimo birambabaza. Waba usubijemo hariya, mbanza nkubwire, nta kintu kiri kukugira mbe ndayitereka hasi. Twagiye, nigende. Twagiye. Usubijemo hariya Ubu unyumve. tuzi ko amano ufashe uku nguku, none ndahita nusoma. Uri kubyumva? Nanjye nifuzaga umuntu mbwira imishinga yanjye akayumva cyane, uri kumva, nkamubwira icyo nifuza gukora akanyumva, akambwira ngo courage, kora, niki gishoro, gerageza, byahomba nambwire nabi, ahubwo akumva ko undi munsi tuzakora bigakunda. So rero nanjye merci, warakoze kuza mu buzima bwanjye. Nifuzaga umugabo umeze nkawe rwose, nubwo baguteye imijugujugu myinshi. Kandi babimenye. Barahari, ariko nyuma ya byose ibintu bigenda neza, kandi icyo abantu barwanyije ari benshi nicyo kintu gikunda. Kandi isibye no kuzuza 100,000, n'igihe tutazi, miliyoni zuzura, 500,000 zuzura, 200,000 bizuzura, byose bizuzura kubera Imana. So rero iyi keke, ku bantu mwese mwamfashije, ni ukuri kw'Imana. Zana icyuma, zana ku cyuma ariko. Cyangwa se tukadashira nta. Bureka gato, ariko njyane, nshaka kwikorera. Zana ku cyuma, si wajyanye ubunebwe, si njye umwana mu basabu. Mu basabu. So rero iyi keke ntabwo nari nzi ko bayima. Abantu mwese muzi ko mwamfashije, merci. Muzane hano dukate, atari n'abantu mwese mwamfashije, dukatane iyi keke. Ese ko umutima bawuhengamishije? Bashaka iki? Zana icyuma. Zana agakuto cyangwa icyuma, icyo ubona hafi ntarebe. Aha nese bashyize be uracyari gusa zana iyi keke. Rero tugiye kuyikatana n'abantu bose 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 bazi ko Reka hano ku meza. bazi ko banze nkatane na AG Promoter, AG Promoter. Iki chéri? Aga, merci beaucoup kumfasha. Imana isubize aho wakuye. Ariko ngo izi ni imbaraga. Ni imbaraga z'iki? Imbaraga za kwihangana. mama. Reka gato nkatane n'abandi nawe. Abandi ni bande? Hano dukatanye na Bunduki wafunguye YouTube channel. Bunduki, thank you. Ino YouTube ni Bunduki. Ni Bunduki hano dukase dukatanye na Bunduki. Ni Bunduki wafunguye YouTube channel, na video ya mbere yagiyeho niwe wayishutinze, aranayiditinga. Nka video nk'eyi yarazishutingaga for free akazishyiraho. Turi twazikoreraga kuri High Table i Nyamirambo. Okay, bwa kabiri ndakatana na Devu. Video ya mbere niyo twayikoranye, na video ni iya gatatu. Aha ubundi ndakatana na Soti Official wakameye, akazana content, akagira ute. Ubundi ndakatana na Mitsutsu wamaye ibikoresho, uri kumva, Kiramani. Nawe ubwo urakase kwa Akase Babu Rugemana, Irene Murindahabi Ishizera na Huseni. Namwe n'abandi mwese mwese nshobora kuba nibagiwe, dore Nta turakatanye. muntu wibagiwe sha. Inde? Yenda sinamuvuga, ariko nta muntu wibagiwe. Munyongorere, nta kintu yakoze. Eh? Nta kintu yakoze. Hari ibintu be bimwitiranya. Reka. Okay, dukomeze. Ntabwo ngiye Ntitubivuge. Simvuga ibintu bibi, ariko reka mbwire abantu. Ugiye kutubaga. Oya, ntabwo mbaga. Mba nkubwire impamvu. Buri ase baby, no. Reka mbabwire mwa bantu mwe, buri muntu wese ugeze ku kintu yahereye kera yifuza, hari ikintu mwibeshyaho. Gukorana n'umuntu ntabwo njye nawe yaga dukoranye win win, ntabwo uba waramfashije, mba naratakaje imbaraga zawe nanjye ugatakaza izanjye. Uri kubyumva? Njyewe umuntu nshimira ni wa muntu. Ubwo undi muntu wibagiwe se n'abamici bose bari abantu. Yeyeye, Krema, mana ya Krema, noneho azanyica. Mici Krema, kwa kuri badakunda ibintu bya social media, hari ukuntu byibagirwa. Ariko Mici, mana yanjye, yaramfashije ibibazo byanjye. Namuhamagaraga ari mu Bushinwa, nkamuririra, nkagira ute kuri miki yanjye yagoranye, ariko dore final 100,000 biruzuye, mana yanjye. Ubwo undi muntu Final wibagiwe? Umbwire muvuge. Ananuza we yaragufashije. Inde? Kata na Franka mwayifunguye mwicaranye. Frank we? Abandi bita ngo ba Sukarati ni abandi baba batumye bino bintu byiyumvamo. Si ubu numva bahora bashimira ko utavuze aha ngaha. Yego sha, na Socrate, reka mba nabibagiwe. Na Frank. Na Frank. Ubundi ninde se kuko ku yindi y'uburere? Genda unyibutse. Hano undi hari abantu bita Tukatane Kapiteni Regis, nawe warakoze kuri content zose twakoranye uko zingana, zifite aho zavanye channel yanjye n'aho zazigejeje. Merci kuri content wemeye tugakorana, Imana iguhe umugisha. Ndumva nta wundi muntu nibagiwe. Abandi mwese mwarakoze. Oh, Kagenza, Kagenza nawe ndagushimiye, wazanye content. Rego keke ngize ubushwarara. Nanuza mushimire. Inde? Kimenyi. Mana we. Kimenyi na Gasana. Kimenyi, Gasana, dore yo Gasana rwose. Noneho sinzi ikintu twapfuye ntiduherukana. Ndumva ari abo. Undi ninde? Indi ninde? Undi ubwo yabyimenyera. Oya, nta wundi. Kandi abantu mwese nagiye niba urabizi ko umuntu iyo atangiye YouTube channel, man, akorana n'abantu benshi. Abo bakoranye uyu munsi ejo ntibongeye gukorana, abo bakoranye uyu munsi ejo ntibongeye gukorana. Ariko buri muntu wese wese naba nibagiwe, waba uzi ko hari Abaneri, abantu nk'abo ngabo kabisa. Bantu mwese ndabashimira. Umuntu wese uzi ko yagize uruhare kuri Miki, ba Bobo, mana yanjye, wagize uruhare kuri Miki TV Show, Imana iguhe umugisha. Ba. Urabibagiwe? Oya, wa wundi wigeze kumana gift ahubwo ninde? Jessica ninde? Oya. Jessica ku Gisenyi? Oya, wampaye inkweto cyagiye, ntabwo twanakoranye kwa ya mpano. Jackie. Jackie, umushuti wanjye ukora inzara nawe, merci manange. Jackie, warakoze cyane, witanze muri byinshi, wigomwa akazi kawe inshuro nyinshi kugira ngo uze umfashe. Warakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Nawe agapromota, ndagushimira, uri umunyamugisha. Ngiye shimira nyuma, nta kibazo. Gushimire nyuma. Abo bose bandusha agaciro. Ah, oya. Ah, shimira nyuma, shimira. Sha, ugira itiku. Shimira nyuma nk'umuntu bara bose barusha agaciro. Ah, ndajugunya hasi se bino bintu bidahigana ka planet gukubita mu maso no keke. Sha, urimo urabishya. Ibaze ugiye kubona tubona byari planet gukubita mu maso ngo nakubeshya. Ariko sha, ugira utuntu ukina nkaguhitana. So rero reka mbabwire abantu, mwabantu mwe murabizi ko channel, urugendo rwa channel buriya rwa mbere ni ukuyifungura no kuzuza abantu 1000 no kuzuza amasaha 4000, ugahita uba monetize, agasigara ukorera amafaranga. Byose ntabwo byose biragora, ariko ikigora cyane no kuzuza buriya kiriya gihe kera niyo abantu batakuzi. Uzi ko nujuje amasaha 4000 mu mezi 3? Ukagenda. Kandi nkora nshyira video eshatu mu cyumweru, nkora, ariko nujuje 4000 by'amasaha mu mezi 3. Uri kumva? Natangiye gukorana na Irene ibiganiro, channel yanjye ifite nka 3000. Uri kumva? 3000 nibwo natangiye gukorana na Irene kuri YouTube channel, none yagize 100,000 na ubwo uri kumva ko Irene, Babu bari mu banyamakuru bandwanyeho, kuko Babu yarantumiraga kuri televiziyo akabura ikintu ambaza, ariko akavuga: "Mwana wa, ngomba gupfunyika, nkapfunyika, nkapfunyika ngo njye kuvuga." Irene nawe yakabura icyo ambaza, nese nta filime narinzwimo, ntaki ntaki. Akabura ahantu ahera abaza. Nyine man, nyine umuntu wawe uzakurwana akakurwanaho igihe imbere y'Imana ishobora byose, ujye wicarana umushimire, uvuga ati: "Wari umuntu w'umugabo, baby." Nawe uri umuntu w'umugabo muri ubu buzima. Yose ntacyo nagufashije. Ndetse ubundi ugira ngo nze ngo ndundaguze mvuge. Urumva abo washimiye twabumvise, kandi niba ari abari ufite gushimira. Oya, wowe nagushimiye kandi ugira itiku. Navuze ngo Wavuze iki? Navuze ngo warakoze, wowe uri mu bantu bashyigikira inzozi zanjye. Uri kumva? Nimba nkubwiye ngo mfite igitekerezo cya filime yindi twakora, ntabwo ngora kumpa igishoro, urambwira agiye akira, agenda ukore, byahomba. Buriya mayirovi yarahombye kandi washoye, urabyihanganira. Byoroheje. Uri bitinda kumva? mu numva nkubwire. Asobagira kunja mu ijambo noneho, kandi ni byinshi ugenda ushoramo, rimwe bigakunda, ubundi bukanga, ariko ukomeza ugashyiramo imbaraga, ntabwo ujya ucika intege. Kukubwira ngo nkeneye kino, nkeneye kino, bigomwa byinshi nk'umusore, kandi uba ukeneye no kugenda mugatwikiriye, ariko ukavuga ngo reka nigomwe bino. Gatwikiriye nta gakemwa. Ibyo ngibyo mbona nkubwire. Ukabyigomwa, ukavuga ngo ariko reka nkugurire kamera ujye gukora, reka nkugurire amashini ujye gukora. Ukumva? Nimba icyo ndi kukubwira ariko aha handitseho. Banza usoze ibyo yagiye kumbwira chéri, ibyo urabisorezaho. Recognize your team. Muri kubibona, kaje n'amadokima yose. N'amadokima yose. Ese undi reka New nkubaze. members, your first subscribers, ni kubibona. Reka nkubaze, baby. Reba signature iri aha ngaha, nyiri owner wa YouTube. Nuza sote yarabimbwiye. Nabibonye. Ndavuga si ukubeshya. Uru ni urwandiko ruvuye kuri nyiri YouTube. Ese ni umuntu? Nturumva? Cyane iro. Ah, urasetsa. Nese reka nkubaze, ko bavuze ngo tuganira n'amarobo? Oya, urumva hari uburyo basetinga amarobo. Oya, ikibazo urumva ntabwo ama YouTube ari ku isi yose umuntu umwe yakwicara. Ese undi buriya nko mu gihugu aba arimo, nko mu Rwanda harimo nka YouTube zingahe? Ntabwo bazibaho. Uzi ko byabaye tungaca n'umunyarwanda, ariko umva, umuntu wese uzashobora gufungura YouTube channel akagira ikintu abwira abanyarwanda, ni ukuri ko Imana azayifungure, azagira ikintu atubwira. Reka natwe dukunda kumva. So pasi ngagira Reba ikintu sinya. umbwira. Shana. Iyi sinya nayo wabasha gusinya, banza ugire ikintu umbwira. Ikintu nakubwira njye nakikubwiye, chéri. Wambwiye. Wowe wicika intege, kandi nyuma y'ibi ngibi hari n'ibindi birenze ibi Ngamo ngibi. amafaranga, amafaranga. Amafaranga sinakeke nayiguze ibipapuro. Ubu ni soto. Yo. Oui. Aha. Rata Uriya ni guys, mu rugo. Urumva icyo nababwiraga, ibi ni ibintu nyine umuntu akora agashyiramo imbaraga. Ah, Niwumva ushoboye kandi ukumva nyine agomba gucika intege, ushinga isaha n'isaha, ikintu cyose waba uri gukora kirakunda iyo utarekuye. Kirakunda. Ikintu cyose wakora nturekure, Okay, ngabanza ukagishyiramo imbaraga. Gira ikintu mbwira. Soto yakubwiye ngo kibanza Araje. gusoza hano kugira ute? Yaje gusura sheri. Gira ikintu mbwira nimba ubona, okay, yo kubaza Miki, ubona ari umuntu ucika intege cyangwa umuntu wihambira? Yakoze akantu wihambire, uca ukazituye. Akihambiye ku muhoro. Kawuzituye. Njyewe reka mbabwire, nimba ari ikintu niyiziho muri ubu buzima n'ahazaza, ariko wangize ku mafanta n'ahazaza, njyewe uyu nguyu mukobwa Jana Sifuwe cyangwa Mama Mora, njyewe ndihambira, nkunda gukora ikintu nkakihambiraho mpaka gikunze, uko byaba bimeze, uko byaba bigoranye kose. Ntabwo njyewe nzi kurekera ikintu ngo mvuge ngo rero ngo kubera ko ngo nahuye n'ibi bibazo ngo ngiye kurekura. No mba ngomba kurwana nabyo, nkarwana nabyo, nkarwana nabyo mpaka bikunze. Buriya hari ukuntu bajya bavuga, baby wazanye fanta, hari ukuntu bajya bavuga ngo na hanyuma ya harya Hanyuma ya zero. Na nyuma ya zeru Imana irakora. Abantu mucika intege ngo babatatse, ngo babavuze nabi, babavuze neza, nta buzima uzabonamo, uzabamo ubayeho uko ubishaka. No, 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 ntabwo bikunda. Iterambere ryawe rifite abo rishimisha, rifite n'abo bibabaza. Iterambere ryawe rishimishwa n'iwanyu kuko nibo bantu bishimira ko ufite ikintu wahindutseho, ariko iterambere ryawe ntabwo rizashimisha abantu bose. Kasipurete ikibazo. Ntayo y'Imana. Nani ninde? Njye se buri gihe ugura igifanta cyawe ukunda, kandi njyewe ntabwo nkunda Sprite, ariko keka mpaka gakomera cyayira. Ahwi. Ntabwo tujya mu mujyi se ngwiki? Nese wabura icyo gukora? Ushaka ngwino tuganirize abantu, ubundi dusoze. Ngwino urye no kuri keke, ngwino urye kuri keke. Mukobwa Jana asifiwe, akaba abonye igikombe, arabyuka akatuvuga ngo ngomba kujya gukora kugira ngo ngere ku byo nagombaga. Umukozi ku murimo aryohema gute? Aka kantu niko kantu karimo gahenze. Yego. Eya. Iki kinyumaze. Ndakubeshya, nta na kimwe nzi. Ngo yarirahiye, Imana yarirahiye. Ntacyo turya agafota. Yavuze yuko akantu kawe. Ah, genda. Tugiye gufotoza akantu kawe. Nawe ejo bundi se nawe yagapromota yujuje 100,000 tapesi. Njyewe rega mva. Njye nzaguherekeza kuyifata, waramperekeje, nzaguha impano ko uje 100,000, tuzashimira abantu. Uri kwiyumva gute umutima wawe mu matuza? Mu bantu Wa ase Peter Style ko ari mu gituza cy'umugabo wanjye. Peter, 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 uba wumva umugabo wanjye igituza cy'urimo bizagenda Ariko bite? njyewe mba ngomba kwambara umukire mwana. Oya, bureka. Muri nambani Peter Style. Peter, kuki ugera mu gituza cy'umugabo wanjye? Ah, nose ajya mu cyandi. Zanamwomora. Arasetsa. Dore kubyumva abanye ikintu nakubwiraga. Yowe, umva Aya magambo warayasomye? Oya. Do you remember your first subscribers? Abantu 100,000. Akoze, reka nkubaze. Abantu 100,000 bahagara nanyuze ngo ni sode bakuzura he ugereranyije stade? Stade ntabwo bakwirwamo. Ye. 100,000 ni byinshi byataye. Okay, ni hehe wumva bahagarara bagakwirwa? Stade dufite mu Rwanda nini ishobora kuba hajyamo abantu benshi, ntabwo ari nka 60,000, 70,000. Ubu abantu bankurikira barenze stade, ndabamara, ndabamara. Iriya stade abantu bankurikira bajyamo bakanasaguka, vuga ariko. Ariko harimo n'ababa barapfuye. Oya, jye nta muntu wundi nta muntu uzara umuntu wakanze subscribe, kandi gukorana bamaze iminsi bapfa wasanga nabo bayikaze. Aha ngaha muri bano bantu 100,000 mwabuzemo nk'abantu nka 400 bamaze gupfa. Yesu, oya. Ugiye Ese kuyakanda. wa mugani, iyo umuntu ariko iyo umuntu yapfuye akanze subscribe, ubwo ntabwo yongera kundeba. Subscribe nyine iguma, ariko akaba yarasinziriye, asinziriye guhwera. Oya, famille ze. Ah, famille ze zizaza. Famille ze zijye zindeba. Ngo babwire umuntu wapfuye agaruka, babwire ngo mujye mureba uyu muntu aho yapfuye atabibabwiye. Umuntu witabye Imana yarakurikiraga Miki TV Show. Imana imuhe iruhuko ridashira, nuko Utarayikurikiranye? Nawe Imana imuhe iruhuko Narigize ridashira. mugiye kuvuga ngo niri mu Oya rega, twese amaherezo y'inzira ni mu rugo, tuzapfa. Ese Ni mu nyuma yo cyane. gupfa twasize iki abantu bazatwibukiraho? Ariko buri kantu ndagukumbuye, mwana wanjye. Kansoje mu Buriya buri kantu ndamwemera, ariko reka tunasoze, wakoze. Ntabwo turasoza. Bijya kuri cake cyangwa ntabwo uzirya? Uba ugiye kubimena. Kandi ko gusuzugura. Ugiye kubimena hasi, ndagukubita. Ariko reka nkubaze, ngo iyo ubwiye umugore wawe ngo uramukubita, Funny, you have the fun. iyo ubwiye umugore wawe ngo uramukubita, ureka gato, iyo ubwiye umugore wawe ngo uramukubita, biri bivuze nka Ntusomesha, ntabwo mukubita. Buriya abayobozi, nimujya mubona umugabo avuga ngo arakubita umugore we, mujye mwohereza abantu barare ku cyumba cyabo. Ariko abagabo, wankubita? So keep on creating. Reba hano, wankubita? Keep building. You cannot waiting to see what you will do next, and we're here to support and be Mafanta along chérie. the way, and who know Ima fanta, baby. When you leave imfanta nsubijemo hariya kugira ngo ikonje, nyuma gatarakonje. Bana yanjye. Rero kuzana indi. Urayihorera. So ufite umushiga. Njye nabyutse nabi, ariko reka dusoze, njye kwirira, njye Ariko twajya tureka kubeshya abantu, ubu buryo bwahiye. Ugiye gusa. Ese uri kubabwira nkaho biri hariya byahiye? Ndanywa icyayi. Mba mubwire. Reka dusoze, nakosoza amavideo yawe. Watangiye, ah, mugiye kore wikerekana nk'umwana mwiza, biturushye basi bihuriremo. Si ubwo uvuze ngo ndukubita hano, nkakubita hano ukababara, si we wabibivuze? Reka ujye kwiyogoshesha nawe, dore. Se ndeye kwiyogoshesha ngo bigende? Ibintu byo baravuga ngo wagize ngo wabonye umugore, ntabwo uzongera kwiyogoshesha, ntabwo ibyo bintu bizakunda. Icara nkubwire. Oya, ndeka nigendere, mwana. Umugore bihuriye hehe no kwiyogoshesha? Ngo ni abantu bakikureba, ubu uzabuze ubukobwa bwirirwa bukureba, buriya bukubwira baragukunda, ntabwo bukureba. Ubuhe bukobwa se? Ese kankubaze nyine. Kano gafotora kabona gute? Ntabwo ndi kukabona, kari mu ntuza. Ndaje ngukuremo. Ubu ni njyewe ko nagaragara mu maso se? Sinjye, ndashaka nazo uryamye ko ari wowe. Yararyoshye. Iyo bashyize aya macrème ni menshi, arakabije, byasaba ko muyakuramo. Njye ndya cake, ndiye cake ntabwo nayirya nta macrème ariho, nibwo mba numva bindyoheye. So, Ese kutakinywesha cake yahurute? Ese ni mu yawurute? Yewe we, yaga we, unywa yahurute se? Urazinywa gusa kunazikaraba? Ese ntiwazanywa inzoga ugomba kubimera cyaza? Reka nkubwire, waba usekeje, ni ukuzajya uhenanuka kuri ariya ma escalier. Mba nkubwire cyangwa mbwire bya sijya waguhamagaye. Mbabarira pe, nigendere. Nkubwire ibya nyuma. Cyambara nigendere, baze bakuraho bino bintu wamenye. Reba hano, nujya gupfa uzaba usize muri cy'imisozi. Ntabwo muzabura ibyo munyibukiraho ca nimubibura. Tuzakwibukira ku ntuza se. Mwanyibukira ku byiza mwanyu, ubundi se ko ndamunyambika ibibi gusa, ubwo aribyo bazafata. Ah, bazakuvuga neza byinshi. Umva mbabwire, harimo abantu baza kunkingura nkazuka. Ni ukuri kw'Imana, harimo abantu baza kunkingura nkanga nkabazukana, nkabaza nkabirukana. Urugero? Si ngombwa ngo bavuge ko njye, harimo abantu baza kunkingura nkazuka. Ibyo bintu byihora ugiye abagiye. So rero tubabwire ngo turabakunda cyane. Ntabwo ushaka gusezera video yanjye, mu mavideo yawe nimwe ndasezera. Nabizi ngende. Ngaho genda ukozeho, ukozeho, it's so Kamera. Reka dusoze video.